Ndabasuhuje bakunze ibiganiro byacu, ibiganiro by'ubutumwa bwiza tunyuza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Muradufasha cyane kuba mubigeza no ku bandi, mudufashije kwamamaza ubutumwa bwiza, turabashimiye. Ariko tunabasaba gukanda subscribe kugira ngo tube turi kumwe igihe cyose dushyize ibiganiro mubibonere ku gihe, mubigeze ku bandi, kubera ko twizera tudashidikanya ko ari bwo buryo bwonyine Imana yashyizeho bwo gukiza umutima w'umuntu, umuntu akaba mwisaguwe neza, ariko mu by'ukuri abikesha kwizera Yesu Kristo wadukuyeho urubanza rw'ibyaha akatwunga n'Imana, bityo bikaduhesha amahoro, tukaba turi mu isi dutekanye, tuzi neza ko nta kibazo n'iki kimwe dufitanye n'Imana ariko ku bwa Yesu. Nge rero ni Emile Nshimiyimana, muvuga butumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, mumaze kumenyera hari ku biganiro byacu. Uyu munsi rero numvaga n'ubundi turakomeza kuganira turebera hamwe mu by'ukuri igituma umuntu atagira amahoro. Niki gituma umuntu atagira amahoro? Twese iyo nzira twayinyuzemo, nanjye nayinyuzemo, inzira yo kumva nta kimbonereye, inzira yo kumva ibyo ngezeho byose bitambonereye, bidakemuye ikibazo mfite mu mutima, ariko akenshi ntabwo umuntu aba azi ikibimutera. Ntabwo umuntu aba azi ikibimutera. Ni kenshi nibajije ubwenge n'iki, ni kenshi nibajije ubukire n'iki, ni kenshi nibajije mu by'ukuri ubwiza n'iki, ni kenshi nibajije icyo nkwiriye kugeraho n'icyo nkwiriye gukora kugira ngo ntekane. Ni kenshi nibajije igihugu cyiza umuntu yabamo icyo ari cyo kugira ngo yumve atekanye. Ni kenshi natekereje nti se umugore mwiza washaka yaba ameze ate kugira ngo ubeho neza. Ni kenshi nibajije nti se abana wabyara ni bangahe kugira ngo ugire amahoro. Ni kenshi nibajije inzu nziza umuntu yaryamamo kugira ngo yumve atekanye. Ni kenshi nibajije amashuri umuntu yakwiga yaba arangahe. Ni na kenshi mu by'ukuri nibajije nti ese no mu ayo mashuri wakwigamo iki, kubera ko wiga bimwe wabirangiza ukumva sibyo bigezweho, ukumva byavuye ku isoko, wakwiga ibindi ukumva sibyo wari ukeneye, ugatunga diplome 2, 3, 4. Byose nabyibajijeho, byagezaho nibaza kubaho byo bimaze iki, ese umuntu yabereyeho iki, ese ubundi Imana yaremeye umuntu kuruha, ese ko umuntu abuze amahoro ubundi yaje hano ku isi ate, ese ikibazo cyaje kubonekera he, ese n'Imana yamushyize mu bibazo, ese n'umuntu wabyishyizemo. Nibajije byinshi, ariko wenda nawe wibaza uyu munsi, wenda wibaza bimwe mu byo mvuze ndetse n'ibindi ntavuze, ariko mu by'ukuri nge Imana yaje kunsubiza. Imana yaje kunsubiza. Ni kenshi nibajije nti se umuntu yasengera he, ni kenshi nibajije nti se mu by'ukuri idini ryiza ryamfasha kugira ngo numve ntekanye mu by'ukuri ni irihe. Nibajije ese akazi keza umuntu yakora ko nakahe kugira ngo mu by'ukuri yumve ko ageze ku ntego. Ni kenshi nibajije ati se umushahara mwiza umuntu yahembwa nungana iki. Ni kenshi nibajije no kwambara neza icyo ari cyo. Nibaza mu by'ukuri umuryango mwiza umuntu yakaba yaravutsemo ari uwuhe. Nibajije byinshi. Hari n'utekereza ati ngiye kuba muri Amerika, nkajya kuba mu Burayi, nkajya kuba muri Aziya, nkajya kuba mu bindi bihugu, niho nabaho neza. Nanjye narabyibajije, ndetse ntekereza ko n'ubu ngubu hari benshi bari kubyibaza, ariko se igisubizo ni ikihe? Ese hari igihugu kidafite ibibazo? Ese hari igihugu cyaruta ikindi? Ese ubwo mu by'ukuri igisubizo kw'icyo cyo ni ikihe? Hari byinshi rero umuntu yibaza kandi adafitiye ibisubizo. Mu by'ukuri n'icyo gihugu kigeramo, wakigeramo mu by'ukuri ugasanga sicyo kibazo wari ufite. Mu by'ukuri ntabwo umuntu azi ikibazo afite. Ikibazo rero ni ikihe? Niye mpamvu umuntu atanyurwa? Niye mpamvu umuntu ashaka umugore amukunze akamukwa inkwano imuhenze, yamara kumugeza mu rugo akamuca inyuma? Niye mpamvu? Nibajije byinshi, nawe wenda wakwibaza uyu munsi. Nibajije igituma igihugu gitera ikindi. Nibajije impamvu abantu bicana bapfa amafaranga. Nibajije impamvu abantu bamaranira icyubahiro. Nibajije byinshi, nawe wakwibaza none. Ariko nge Imana yaje kunsubiza mu by'ukuri, ariko nanjye nkaba narasubirijwe kugira ngo ahari nzafasha abandi gusobanukirwa. Na niyo mpamvu mba ndi kwiza imbuga nkoranyambaga kugira ngo nimba bishoboka nawe ngufashe.
ni kenshi baguhanurira ibintu nanjye barabimpanuriye, ndetse bimwe na bimwe ukabigeraho, ariko wakwibaza ngo ese mu by'ukuri ubigezeho bikemura ikibazo wari ufite? Mu by'ukuri ikibazo umuntu afite ntabwo cyakemurwa n'ibintu, nta nubwo cyakemurwa n'abantu. Ni kenshi bavuga ko kugira inshuti byatuma umuntu abaho neza, ndetse bakavuga ngo umugabo agirwa n'abandi, ariko n'inshuti kusanga muri zo ariho n'ibibazo nanone bituruka. Ese mu by'ukuri se wabireka? Icyo ni ikibazo. Ese wareka kugira inshuti? Ese wagira izihe? Ese wagira nyinshi? Ese wagira nke? Ni kenshi nibajije ntese amashuri meza abana banjye bakwigaho ni ameze ati? Ni kenshi natekereje ibimeze nk'ibyo, ndetse hari n'utekereza ngo no mu Rwanda hari siho bakwiga, bakwiye kwiga no mu mahanga. Byose umuntu arabyibaza. Ni kenshi ujya kubona ukabona n'abarangije amashuri akomeye kandi ahenze bagiye kwiga mu mahanga bikabagora, ukabona n'ubundi nta kazi bafite, ukabona babandi bayarangije n'ubundi bagiye gukora n'imirimo idahuye n'amashuri banize. Byose bikaba ikibazo, byose umuntu akabiburamo igisubizo. Nibajije byinshi nawe wibaza, ariko nkageraho naho nibaza ati kuki nabayeho, kuki ndi mu isi, amaherezo yanjye azaba yahe? Ariko mu by'ukuri ubu sinkibaza ibyo, nabyibajije ku gihe cyabyo, ariko kuri ubu mu by'ukuri hari igisubizo naje kubona, ariko cyagufasha nawe, cyakurutsa umutima, mu by'ukuri cyakugusha neza. Abantu bamananira promotion, umuntu akumva arashaka kwimuka akava ku mushahara runaka yahembwaga agahabwa undi. Iyo ugezeho se aranyurwa? Iyo ugezeho n'ubundi akomeza kureba n'ubundi ndi post iri imbere ye akumva niyo yafata, ndetse igihe kikagera agahindura ikigo yakoreraga akajya gukorera ikindi. Ibyo byose narabirebye, nabyo birantangaza, bituma nibaza ngo kubaho neza ni iki, ubuzima bwiza ni ubuhe? Ariko igihe cyarageze mu by'ukuri nza gusobanukirwa ubuzima bwiza, nza gusobanukirwa kubaho neza mu by'ukuri icyo ari cyo. Ubwo rero niba nawe ubuzima bugushobeye, ndetse hari n'abavuga bati dufite intego z'ubuzima, dufite ibyo twifuza kugeraho mu myaka iri imbere, ngeze kuri iki nzabaho neza, ningera no kuri iki nzabaho neza. Umuntu wese, ndetse n'ibyo bita gukabya inzozi, ariko si inzozi ni izihe? Ese kuzikabya ni gute? Ese izo wakabya ukagubwa neza, ugatekana umutima, ntiwongere kukubwira ko hari ibyo ubura, mu by'ukuri ni izihe? Hari byinshi natekereje, hari byinshi nabonye. Iyi niyo si turiho. Uri mu Burayi yumva atanyuzwe no kubayo, akaba yaza kuruhukira muri Afurika nk'ikimenyetso cy'uko aruhiye hariya. Anyamara bisikana n'abanyafurika benshi, bamwe bagwa mu nyanja bari gushaka kujya kuba mu Burayi, nyamara n'abanyaburayi bari kuza kuruhukira muri Afurika kugira ngo byibura batorakuka. Nibajije byinshi, natekereje byinshi. Ubuzima turimo nabubonyemo byinshi birantangaza, ariko nza kubona igisubizo. Icyo gisubizo tuzakomeza no kukiganiraho, duhora tunakivuga, ariko aho ushobora kuba utazi ko ari cyo ukeneye, nyamara nicyo ukeneye. Burya umuti w'ibibazo byose uhisha ahantu hamwe, kimwe nuko aho byaturutse burya ari hamwe. Burya Adamu agomera Imana, akarya ku giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi, Imana ikamukura mu bwiza bwayo. Ikibazo cy'umuntu cyari gitangiye. Burya niho umuntu yahangayikiye, niho umuntu yayobewe icyo akwiriye gukora, niho umuntu yidodeye ibicocero, niho umuntu yiyambitse nyamara kumva ntiyambaye. Bivuze iki? Bivuze ngo n'uyu munsi ibyo umuntu yambika byose, mwene Adamu agerageza kwiyambika ariko akumva atambaye. Ariko se azambikwa nande? Ni ryari azumva yambaye? Ni ryari azumva yikwije? Nibyo imyambaro isanzwe yo nibyo da ihora yaduka, yewe modeli zihora ziboneka nshyashya, n'abadozi babaye benshi, n'inganda zikora imyenda ni nyinshi. Buri mwaka, buri gihe haza modeli nshyashya abantu bakwiriye kwambara. Ariko se ni ryari abantu bazambara bakumva bambaye neza? Ese ibyo warya byiza byo ni ibihe da? Kurabirya n'ubundi wumva ari byo byari byiza, ariko wagera imbere bakubwira ati nabyo bizagutera indwara, nabyo ukabyihorera. Uzarya iki se? Ko numva se bagukuye no ku biryo. Ubuzima nubwo narebye ubuzima, mbona ibintu, mbona n'ibindi, mbona umuntu afite ikibazo. Ariko nza no kubaza ati se mu by'ukuri mbaza Imana kenshi, nakira n'icyo kibazo nge nari mfite, nabaho ndi, ubuzima bwiza nabukura he? Naje kububona, naje kumenya ibanga. Iryo banga ry'ubuzima bwiza niryo tuzakomeza gusobanura mu biganiro byacu. Ngushishikariza gukomeza kubikurikira.
mu biganiro byacu harimo ibanga, hahishemo kubaho, ntabwo hahishemo ubuzima bw'iteka kuzajya mu ijuru kubana n'Imana iteka ryose gusa, hahishemo n'ubuzima bwa hano butangirira aha, gusobanukirwa, kumenya byose, kuva mu rujijo, kuva mu rungabangabo, kuva mu marushanwa y'isi, kuva mu bidafite umumaro, gutekana, gutuza umutima, kubaho neza. Ndagushishikariza rero gukomeza gukurikira ibiganiro byacu. Mvuze biki, ntabwo mbivuze byose, ariko uzakomeza kubyumva. Ndagushimiye ko wadukurikiye kandi gusaba kuzakomeza kudukurikira kugira ngo uzamenye icyaguhesha amahoro. Imana ishimwe ko ngiye yampaye, ariko nawe ukomeze dukurikire, ndakwifuriza kuzayabona. Imana ishimwe mu iteka ryose. Amen.